Uruganda simirwa rutunganya sima rwatangiye kubakwa mu mwaka w'1980 rutangira gukora mu mwaka w'1984. Ubu ruganda rushaje rwe rumaze imyaka 31 rukoreshwa, ibintu byatumaga ubuto bwarwo no gusaza bitarwemerera guhaza abaguzi ba sima yarwo, baba abari mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Mu gihe uruganda rushaje rwakoraga toni 100,000 ku mwaka, urushya rwubatswe rwo rufite ubushobozi bwo gukora toni 600,000 ku mwaka. Umuyobozi wungirije w'uruganda simirwa ushinzwe ibikorwa muri uru ruganda, Rutaganda Juvenal, avuga ko ingufu z'uru ruganda rushya zije kubasubiza ku isoko basaga nk'abatakibonaho neza kubera izindi sima z'inganda zikorerwa hanze y'u Rwanda. Twageze aho ubushobozi butubana butoye, isoko ryacu riva kuri bya 30,000 navuze abo bakuru ruganda byari bihari bigeze ku 150,000, kandi twubwo hagati twongere ubushobozi rimwe tukuba kabiri tugira ubushobozi bw'100,000. Nukuwa kwa kuisoko, tukwe dufitanga wama kuminyana gata tuma kuminyana kane kuijana. Nako ubwo cyane nyinshi tuzigurisha, ni muntara y'Uburengera zuba, kubera ko Kigali nyine niho uvuga abo bakewa bacu niho bari cyane. Ubwo rero nukuvuga ngo ubungu kubera ko produit imaze kongera kuboneka, tugomba kongera kugerageza gusubira, tugomba gusubira ku isoko rigari ry'u Rwanda ariryo Kigali. Tugomba kandi kongera kureba uburyo tugomba gusubira no mu bice twahozemo kera. Aho za Ngoma, za Nyagatare, hari aho sima yacu yabagayo kera. Ngo sibye kubura uruganda rwarubatse ikigo cy'amashuri n'ikigo nderabuzima abaturage baruturiye bifashisha, bamwe muri abaturage bavuga ko sima y'uru ruganda batayigeraho mu buryo bworoshye, ndetse ngo n'ibiciro by'agafuko ka sima bikaba bitaborohera. Ntabwo umuturage ayagisedaho ku buryo bworoshye, yenda sinzi nuko no mu busobanuro bo bafatika nuko yari nkeya, yenda bazashyiraho uburyo umuturage yayibona kujya bworoshye. Ariko nibyo nenda kuvuga, uretse ibiciro, ibiciro byo biracyakanganye, ariko ngira ngo hakagombye kuba haboneka rwemeza mirimo ucuruza sima hangaha, kuko umuturage wese ntabwo ajya kuyigura mu ruganda. Abo rero ntabwo dufite, ni imbogamizi. Ariko ibibazo by'abaturage baturiye uru ruganda hari icyo Juvenal Rutaganda abisubizaho, gusa akirinda kugira icyo avuga ku giciro gishya cya sima izatangwa n'uruganda rushya. Abaturage baturiye uruganda nabo batekerejweho, nk'uko twari twabivuze kare, uruganda ruzaba rufite ubushobozi bwo gukora toni 600,000. Aha rero hano kuri Simerwa naho twateganyije yuko hazaba hari ikintu twakwita nka kimeze nka kiyosike, amakonteneri azajya aba arimo sima ku buryo umuturage wo muri iki gice bitazamusaba kongera kujya kwishaka Kamembe, ahubwo azajya aza akayigura kuri ayo makontenera azaba ari hafi mu nkengero z'uruganda. Kugeza ubu ubuyobozi bw'uruganda Simerwa buvuga ko uruganda rugihura n'imbogamizi zirimo umuriro w'amashanyarazi adahagije, ndetse n'ibikoresho by'ibanze bikorwamo sima nabyo bidahagije. Uru ruganda rufitwe na sosiyete ikora sima ya Afrika y'Epfo PPC, ifite imigabane 51%, naho 49% bigabanwa na RSSB ifite 22.5%, naho guverinoma y'u Rwanda ikagira 16%, RIG ifite 11%, SONARWA ikagira 0.8%. Kugeza ubu uru ruganda rushya rufite abakozi 225 rwuzuye rutwaye akayabo ka 170,000 z'amadolari ya Amerika.